Ngewe reka nkwereke rero, ni ikintu ikimenyimenyi, agasuzuguro kawe. Ngewe ariko sha, urambone sha, urambone, urambone sha. Usitangiye kubasekera, ni we nshangira ariko. Tangira amatwi anyeganye. Stop. Dore ngiyo, aho undi wowe ikarita mpanuka nkwereke. Uraraba utarakina. Tarakina. Kina mpanuka. Turatwika harya ituvuge. N'isuka kira vuba. Ubundi ntari muri hehe? Wabonye inka zanjye aho uko ziri hamwe, aho ningurisha inka aho kugurisha isambu, ariko ngasanga kugurisha inka yanjye kandi ifumbire iriya sambu wabonye ku buryo yera ni ukubera ya fumbire. Ariko rero Ngeze aho ntaguciye rero. Mu byo uvuga Yohana, urabona uriya mugore yemba mbona atekereza ati impamvu ni iyihe? Urabona iriya sambu ni kubyara, kandi ubu ngubu niwo mutungo wita kuzaraga abana bawe, nubwo yakwiga niyo yakagira gute, usibye twebwe twananira yenda tukitwa yuko twabaye ibirumbo, ariko natwe buriya si twari twebwe, ni ubuzima bubi tuba twaravukiye. Icyiza rero ni uko mbona ku gitekerezo cyanjye wagurisha iriya kuruta isambu, kuko biriya bintu ejo n'ejo bundi wajya wayigurisha ukagura indi, ariko nawe nabonye utava ku izina, nicyo kibazo cyawe, ni ukuri kw'Imana. Ariko se gasa iriya nka urabizi ko ariyo dukama, iradukamira, tuyikuramo amata agatunga abana, tuyikama amata natwe, niyo mpamvu ubona tumeze gutya. Nese nindamuka nyigurishije? Buriya butaka se kutavuga ibyawe? Oyoroshya, nindamuka nyigurishije ayo mata ntabonetse, iyo fumbire ntibonetse, ubu nzongera njye kujya njya kugura ifumbire, nze mfumbire, njye kugura amata ku magare. Wabonye iriya nka? Ariko rero Njye mfite ikibazo cyayo, ariko reka ndebe ese ninyigurisha nta ngaruka bizagira. Dore ngiyo. Tangiye kutwihanira. Iya zawe. Zanjye nyine. Manuka, atinze umukino. Cyane. Iyi nzu y'ikiruri tubamo ahangaha, ariko wambwira ubu ngubu ngo ufite so ngo iki n'iki, ubu yambwira yuko ute ukuntu aba mu nzu isimase, twebwe tuba mu nzu iparase n'ibyondo n'ibiti. Ariko Mana yanjye we, agahinda ntikica kagira mubi, ni izina ry'Imana ihoraho. Ariko kiriya gisaza ni kugishakira nigishaka kizagwemo ubwo kibitse nabi tugatumva. Ingaruka ntabwo Ko bizansaba kugurisha wa murima nkagura inka, ko ntazamara igihe nta nka mfite. Ikibazo nyine umuntu watunze aba yaratunze, niyo mpamvu nyine ubona iyo umusaza yabuze amata nawe yazana iminkanyari, ariko mu by'ukuri hari ikibanza ikindi kigakurikira, aho kugira ngo ufate ubutaka ubw'iki gihe urabuzi, ngira ngo nawe urabizi, wagurisha iriya nka niyo baguha 600,000 kugira ngo ujye kubona ahantu wagura isambu ingana n'iriya wenda kugurisha y'600,000. Ni ukuri kw'Imana Yohana, ndakurahiye. Ubutaka bwo burahenze. Naringize ngo Ubutaka bwo burahenze byo. Rero ndumva umwanzuro wafata Bigeze kuba najya kugura ubundi butaka nyine nafata Wabibonye? umwanzuro. Wabibonye? Ariko reka nkwereke, reka nkwereke gasa. Ibi ngibi nabigiremo ikibazo n'umugore, nabubwiye reka ngurishe inka, anera utwatsi, yarananyirengeje, warabibonye. Wabibonye se? Mukadaterega yaje yiyamira avuga ati kwa Yohana karemereye. Habuze gatoya niyo yaragiye kunterura ngo andimbe hasi mu ntuzi. Ariko wa mugani, inka n'ubutaka ni ibintu birenze, ibintu bihambaye. Uzi ikintu ugiye gukora ubu ngubu? Reka ne gukomeza kugorana n'ubundi, wa mugani. Icyo nicyo. Inka wajya ku isoko ukagura indi, ariko ubutaka ntiwabuga. Ariko kuzongera kubona indi nanone birakugora, ariko ikazaza. Biransaba gukoresha umutwe n'akabuno n'ibiki byose bigakora none kugira nzabone indi nka. Reka niyo mpamvu nyine. Kuko ubu icyo narwanaga nacyo, ubundi iriya nka yanjye irakamwa, nawe urabizi ko ikamwa. Ndabizi nyine. Abana baranywa, nanjye kandi urabona yuko nari nyikanyakanya iyo mba atari iyo rese kurya simbibashe. Ubwanwa bwabaye igihehere. Maze rero hari ikintu ngiye gutekereza. Gitekereza ariko ugishyira mu bikorwa. Reka mve ku izima, n'ubundi umugore wanjye twe gukomeza kugirana ibibazo n'ibiki byose, n'amata najya ngura no ku igare cyangwa se no kuri dayari. Kuri dayari iyo babana yakonjesheje, nta ni nka ya yandi yo mu ntoza muri bya byuma bimwe bihagaze gutya, babyita ngo kimwe bacomeka bagashyiramo ibintu bikaba barafu n'ibyo. Firigo. Ku igare burya niyo meze ukayashyije ukanywa nyine, niyo mpamvu nyine. Ariko reka nkwereke, reka njyewe nintaha ndabivuga nawe n'umugore tubiganireho, tubiganireho neza, tugarure n'umubano mu rugo rwa serera yose. Wamuga n'ibintu by'induru by'iki ngo inka iki, ariko inzu yanjye ngomba kuyisana, ndemera nyigurishe. Ariko Yohana rero singutengushye, urabizi twari turi hano nyine kugira ngo tuganire. None rero urabona amasaha yo kujya kwahura ageze, nta musaza noneho ntiyangira. Ariko ugasanga uramenya iriya nkuta utazayigiraho ikibazo ngo wongere kugira ikintu uyikoresha. Yewe uramenye iranga y'uriya musaza ntuzamuhohotere. Ndaje aka gacupa ndagenda ndebe ukuntu nkatsimba, ndakanywa ntashye ncyuye. Ubwo rero ibindi wowe sigara urwana nabyo, ndumva yuko fagitire uri buyishyure. Ntacyo ndabyishyura byose, ndabyishyura n'ubu kugira ngo nywe ari ibibazo byo mu rugo. Ntabwo ubundi kunywa ninyweraga amata, ariko iyo mu rugo ibibazo byahagurutse dore ndaza nkiyahuza ibi byose n'ibiki. Nubwo waje kugira ngo urebe ko stress zagabanuka, kugira ngo ushyire ubwenge ku gihe cyangwa numve ntekereza, ariko urankoreye ngiye kugenda. Buriya inama ungiriye yigeho, ndayumvishije, ningera mu rugo ndabivugana n'uriya mudamu wanjye, turafata umwanzuro. Ariko inzu yanjye ngomba kuyisana, ntabwo inzu yanjye igomba kuzangwa hejuru. Oya, ubwo ntacyo, ubwo mu kanya turi kumwe. Ntabyo nzi. Reka nkubwire rero, ngiye nkubwire nkuvanire icyo bita agahuru kunyu. Uri kubyumva? Uteze amatwi. Ngiye muzehe buriya kiriya gihe twabyumvikanye, uri kubyumva? Tumaze kubyumvikana arambwira ati urebe mfite ikibazo kuraho, nawe ari kugenda akambakamba ibitugu byarahitamye. Uri kubyumva? Ariko bimuvuga ni iki? Nabivuga se urabona yuko niye nasaze. Ubu yakwisubiranye. Washaka ubyihorere. Oya reka twumvikane. Twumvikane uransubiza amafaranga. Amafaranga y'iki? Uransubiza amafaranga. Nkwereke rero genda ndavuze induru. Harya ubu ngubu koko ndemeye iyi ya nka ngiye kuyigurisha kugira ngo nsane inzu yanjye. Umwana agasana inama arimo angira. Ninzemera se uyu umugore nawe biratuma zanankandagira ni nayo yayo. Ariko kuko nta kundi nabigenza, urazi se kanemereye inka nyigurisha, ariko inzu yanjye nanjye kugira ngo izangwe hejuru n'abana usange tugiye hirya no hino, reka ngurisha inka yanjye. Isambu umugore yarambirijeho nayo nyihorere nyine, wa mugari ni y'abana. Ariko se ntacyo, ndabiganiraho n'umugore wanjye ningera mu rugo tubivuganeho neza, ariko mbashe kuba nasana inzu yanjye nangira mpangayikishije, aho kugira ngo tubiserereho remera mbe ku izima ntacyo. Reka nkamaremo aka gacupa kanjye. Utaza nawe agatuza karekare ngo ibiki n'ibiki. Cyangwa utekereza yuko yashaje. Umva nyine nkubwire. Nabyemera. Amafaranga buri sawa yambereye he? Nta sheke naguhaye. Ibyo bya sheke uri kumbwira ni ibiki? Ariko bintu ngereka nkubwire. Ubwira si iki? Ngereka nkubwire. Amafaranga yanjye ntabwo nayahomba. Ngereka nkwereke rero. Niki kimenyimenyi agasuzuguro kawe. Ngewe ariko ka urambone urambwira ko tuzahurira ntabura mungira hehe ntabwo uzamfata reka reka ntabwo ibyo ntabyo wameze wahagaze. Harya ngo umugore wanjye ntabwo yemera ko agurisha ngo iriya sambu ubundi umugore hari ubundi kigabaya umugore wanjye harya umugore wanjye harya uriye natashye naje ngwino. Ugutwika sha. Kino kino. Ya. Kirasha. Wisimbuka. Twara. Wisimbuka sha. Manuka. Mwana bimeze bite? Namanutse. Bimeze bite? No. Mwebwe ngewe umutumba uramvura mwebwe muri mu makarita. Mukarwe. Mukarwe. Si impamvu ndandaguhamagara nkumva ntuyita wundi ni ngwino hano. Hari ukuntu nari ndimo. Yes, cyemere monese n'indi canga. Sinabona ko mbona warangiye ibi ni iki? Napfuye. Nta muntu upfa vuba. Oya, ntabwo wapfuye ni mwiza. Rero Napfakaye. Umva nyine mubwire. Ndimo ndumva. Ariko ubundi utanyumva ubundi biterwa n'iki? Ariko ubundi ku busanzwe dufitanye ikihe kibazo harya sinzi ni gute harya? Ese ko ndeba unaniwe waretse ibibazo dufitanye tukazabikemura uko? Ndi muzima nirwa nande ntacyo nikoreye nta kintu nteruye nta n'icyo nananiwe n'iki. Naba ndi kuvugana n'inzoga. Umva nyine mutire harya ni ikihe kibazo tumvikanaho? Si icyo kugurisha isambu. Ese bitwaye iki? Isambu rero si kagatarazi se ni gatoya tuzacibwa. Ntacyo ntugire ikibazo ngaho nuryama uruhuke. Mu gitondo turabivugana. Abigira amatiku bavayo ahubwo vayo. Amatiku si mwabaginga mwe mwagiye kwahirira ziriya nkurumva zitari kwabira. Ako se nta cyarire nazanye. Ibyo mutsinde. Ibyo byarire si ibyo byarire mwabizanye mubijyana he? Wena. Nina dukine nawe. Ese mu mukino wabangaye? Wena dukine. Vayo nyine vayo. Ese umutumbo waretse nkabaza nkawugeza ku urambitsaho. Kina komeza. Akantu uzanye. Ayashaye inka numvaga iri kwabira mwana. Nemba nyine. Nubwo kiriya gisaza kijya kinzengereza. Wena dukine reka ibyo ngibyo ntibatukane. Mwese ko muri kugumya nyine mucango wa batatu. Uyu mukino urangire mani. Sigenda abanyibategereje. Ako ntabwo nzagurisha isambu. Turabivuganaho nta kidashoboka. Rega iyo abantu bumvikanye mugabo mwiza nta bidashoboka. Tuzareba ibishoboka. Iyi sambu nzagurisha inka yanjye. Turabivugana ubyutse. Niba urabyemeye njyewe nzagurisha itarasi, nta kibazo. Ubinyemereye se? Iyi ngendo rya Okay, ntacyo. Ngwino rero. Ariko ndabona ibintu bishyushye, ahimba buri si icyabahuje n'igi cyaha. Zana. Kandi Girayo. ngwino hano birashyushye. Humura mwana. Birashyushye se? Ni muri egisipo. Umukino urangiye. Aho nyine nimurangize nanjye munshyiremo. Eh. Ariko mureke uno mutima nkawushyira hariya kuntuze ku kiraro. Leta yarasojeje. Yararangiye umukino. Ubwo kandi umugore we kandi yawe ndayazi, uzongera kumera kwa sebuja kuzi. Kandi dore ibyo njya mvuga, abagore ndabazi. Yewe, tambuka neza wumva ubona warangiye. Ariko ubundi uranantega ndabibona. Aho hasigaye ageraho anywa akaba ibyatsi, nzaba mbarirwa. Uru ni urushako kabisa. Reka ntegereze zimushiremo twongere tubiganire. Gace bugufi mugani wa Kabudesi, ngiye kwiga ku muryango, sinzongera gutontoma. Reka zimushiremo sinzakundira. Sinzi ko nzabishobora. Urabona inyana y'imbwa ngo ni gasanadi yarigiye umukungu igisubiza ari inka yayo. Inyana y'imbwa se niyaheye? Niko. Urabona ngewe nikoreye ninde muntu waguhaye inka hejuru uburenganzira bwo ku kujya mwinjira mu bya iriya nka wari ugiye kugurisha? Ntabwo ari byo uyahirira. Kuyahira ni ntukanzanaho iyo mitwe nk'iy'abantu uzi. Urazi ko Papa, papa mutarwana. Poi, poi, poi.